Ni ubwa kabiri. Ntabwo njye nabereye. N'ukuntu nkwanga noneho njyewe. Noneho ugiye guhita ubona ko natabereye. Yeah. Umva ko hari umuntu wigize Ese nabi mugiye gasiga kunyica. uhumuriro. Mwicare, mwicare. Murebe imbere. Kutawumaze. None se ni itegeko? Murebe imbere. Oya, ntabwo byemewe. Oya, kumara. Oya, ntabwo byemewe, Vanessa, utagira iki. Iburyo, ibumoso. Iburyo, ibumoso. Wigize nabi ngo uzi guhumurirwa. Ngaho humurirwa. Iburyo, akira. Oya, oya. Uyinda urumva mutagiye kuyikoramo akajagari. Ndiye special ngigira itogosheje none ngiye kurya n'ibisi mwabagome. Turaguha n'inkoko. Inkoko. Shama nanjye muri abana Pfumura kinini ku buryo bimanuka muri byose. abana babi ni ibintu ko ukuri. bidashiraho ngaho ubundi. Bana, ako kantu se ubwo urabona hari ikintu wanywa? Reka, reka. Aho kantu Bari barimo. Oya, ntago narimara. Pfumura ikintu Ntago kinini. narimara, no. Umva, ntabwo uri burimare. Ntabwo ari itegeko Ntabwo urimara. nanone. Ariko Oya. pfumura ikintu kinini ku buryo Oya. bwiza. Oya. Bigara Riraza. kandi Riraza. tubikonyoye. Dore urarasa itari Ariko kinini. turaba turi kubireba. Riraza. Uretse turaba turi kubireba ntari. Ku bafana bose. Muri abagome game yanjye ndatanyivamo. Cyakoze reka Murimare nkubwize mu kanya ukuri. ndaguha Urarwara urusenda mu nda. narwo urwange. Banza Cyangwa wumve. nararwara mu nda se? Bana, gira Shamizi vuba. uko mwakwica umuntu we. Gira vuba maye, nta kintu. Amagi ibitogosheje umureti. Reka nkubwize ukuri. Icya mbere ni uko rigera mu kanwa, sibyo? Ngo iki? Icya mbere ni uko rigera mu kanwa. Ewe, Maze Gahunda se. zo kurimira no kuricira ntabwo. Ibyo ntabwo bishoboka, ese ubwo waba uriye? Reka nkubwize ukuri. Nizere ko hano hari Ariko Mana nta kintu yanjye, ryakugira Mana iby'Imana. yanjye, ntagowe. Umva, nta karahure mufite. Banza wumve. Uraje Igi uturamangati. rituma ugira ijwi ryiza ntushaka kuririmba. Ah, gusa naririmba njye nizima ko nshaka kuririmba. Amagi uzi ukuntu azanisha Wavuga. Ubwangati. Niba udashaka kuririmba wanavuga. Gusa nuko ndi bwirarane. Ibumoso cyangwa iburyo? Jya muri pararo gutya. Okay, noneho mpitemo mfunze amaso. Eh. Dore ukuntu kaba kacunze kandi ko kaba kameze gutya. Dore Yefumbi. nta nubwo anyitayeho, reba hariya. Yego. Reba uriya. Mama Nyamba, uzi ko ijisho ryawe ari miruwari. Ntabwo ngewe urwo rusenda ntabwo ndurya. Urwo rusenda ntabwo ndurya. Uriya ntajya gutungana. Njyewe nabibonye ibintu murimo. Hitamo umwana. Ibintu turimo ni ibiki ariko? Ntabwo urwo Hitamo. rusenda. Hitamo. Hitamo. Vuba. Mahitamo njye ibyo kwigusha hasi bakureke. Ni hehe? Eh, man, ni ahangaha cyangwa se ahangaha. Na Pasi. amagana he? Ahangaha ibumoso. Mukubite Ibumoso. pasi. Hehe? Mukubite Ni ibumoso. Ibumoso. Akira. Mukubite pasi. Urajya he? Hagarara, ibintu byo kwihagurukisha ndakugarura nabi. Uri inshuti yanjye, uri inshuti yanjye. Urukundo jye ngukunda nirwo rwa nyuma mfite, ndaruguhaye rwose, singushidikanyaho kuko ntakutagira nuko urora inshuti yanjye. Nkemereye ko nzagukunda haba mu byiza cyangwa mu bibi. Nanjye. Hey guys. Mumeze mute, mumeze mute? Ndi kumwe n'umusitari witwa Ezra. Ezra, Yola. bibwire bano bantu. Banyita Ezra. Ezra nde? Ezra Mpyisi? Oya, oya, kampyisi ko kwihorera. Ntabwo nitwa Ezra Impyisi, ahubwo nitwa Ezra. Ehe. Tayari nanjye ndahari. Nawe wahabe. Nahatakaye. Wahatakaye? Eh, Ubutakayemo? byahatari. Sasa rero, Ezra hari ibintu yateguye hano. Hano mfite Kugira ngo akareti. murabibona aha ngaha yatetse akareti ndumva nakarya, ahubwo ndumva naryaho. Reka ndyeho wangu, reka ndyeho. Waretse nkarya. Reka ndyeho mama. Oya mani, Oya, wigira, reka ndyeho oya. uretse. Kano kararya nk'umuntu ateguye. Sasa yateguye umureti, Umureti. wo bita special. Special. Eh? Special. Special. Ya. Eh? Washizemo iki hano? Hano ni agafiriti Ehe. n'amagi bisanzwe nyine. Noneho ndawukaza byatari. Urawukaza, ushyiramo umukazo. Byataka. Eh. Uko nabibabwiye rero, Ezra yateguye ibintu aha ngaha bikaze, Byataka. biryo yambujije kurya, numvaga nashobora Reka, kuhakora reka nawe. agafana. Akangaka. Oya mani, have. Aka konyine Have, wa. have, have, have. Have. Wishyugumbwa, wishyugumbwa. Eh, none se ngenda rya ryari? Mu kanya gutegereje. Mu kanya. Okay. Hano tubafitiye Na tomato. tomato. Okay. Mhm. Le tomato la tomato. Tomato the same. Tubafitiye tomato the same. Tubafitiye celery. Dufite ahangaha banana la banane and so on. Aha. Tayari rero tugiye gutangira. And what and so what? And so on. Ezra yatuma ava muri video ni kw'Imana. Oya ntabyo kuvamo. Ubu nyine rero ahangaha mwibuke ko turi kwa Ivry na Vanilla. Nande? Ivry nande? Vanilla. Turi kwa Ivry na Vanilla. Mwibuke gukora subscribe. Ikindi? Please subscribe. Ikindi? Ikindi bakora ni iki? Comment. Basharing. Basharing. Ikindi baposting. Posting. Ikindi ba whatsapping. Ba whatsapping. Ibyo ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Whatsapping ntabyo uzi? Gukora ku kazogira ibintu nk'ibyo nyine. No ku whatsapping bibamo rero. Whatsapping. Ako nakawe. Rero ibi ni ibiki wateguye ibi? Ibi ni intoryi. Izo ni intoryi. Uzi ko bazita mu ntuza? I don't know. Mu Gifaransa? Ariko ni dufite ngo ni cabbage. Ni mu bwoko bw'ibintu by'ibiboga nyine ukuntu. Agiye kuvuga ngo ni cabbage. Nese imboga bazita ngo iki man? Imboga bazita ngo iki? Vegetables. Vegetable. Ako kari kancitse ariko haburaga gato ngo ugomba kumenya indimi zose kabisa. Nibutse ko bakigishije nasohotse. Aha dufite ibi ngibi igi barita gute mu Gifaransa? X. Igifaransa? No, ntabwo nzi Igifaransa. Ntabwo uzi Igifaransa, wize Icyongereza gusa. Icyongereza ndagerageza mo gake. Aha, tukaba dufite ibindi bintu hano si n'ibi ngibi urabibaha man. Oya aka ngaka ko. Aka nako baragatamira. Turaza kuruha nyokobuje. Oya. Niwe ururya. Niyo wagira ute uriya we rwose. Ararurya ngenda. N'umureti niwe atamiraho kuko arwara igifumani ntabwo nturi bumenye ukuntu yabitomboye. Ibitomboye kuko nzagishyiramo imiyaga mani. Uyu ni umukino tugiye kubakoresha rero. Mukomeze mukurikire kuri video, uko utangiye video uyirangize nibwo uri buryoherwe n'uyu mukino tugiye gukora. Turi kumwe cyangwa ntituri kumwe? Muri tayari? Oya, turi kumwe cyangwa ntituri kumwe? Turi kumwe. Turi kumwe. Rero tugiye gutangira iyi game. Tugiye kubahamagara ahantu niba ndi busifure ngo yeee bavuga ngo Vanilla na Darlene karibu cyakura cyateguwe. Barica umuntu none. Rero ndabona ngabo barimo kuza. Rero umva ako nari nibagiwe kubasuhuza rero abantu badukurikira kenshi ni abantu baterepisi babwete. Okay, urasuhuza abantu bahe? Abantu bahe? Jesse ko ibice byose narakandagiyemo. Je narakandagiyemo. Suhuza abantu b'i Burundi. Aki Burundi reka. Naguhaye. Abantu b'inyaruguru mbateye pisi. Abantu b'inyaruguru mbateye pisi. Abantu b'inyaruguru bateye pisi. Bamenye ko bafite hano. Ubwo barakureba? Barambona nyine. Barandeba. Rero abantu bari ku isi, abantu bose batuye ku isi, aho muherereye hose. Cyane cyane ariko Nyaruguru. Duhereye ku bantu bari mu Rwanda mwese aho muri, turabashimira ko mudukunda kandi ntabwo muhwema kureba bino bintu dukora. Ndabizi ko bibamara stress, sibyo? Abantu bari i Burundi, abantu bari muri Congo, abantu bari Kampala, Uganda, aho ngaho rwose mugubwe neza. Abantu bari rero Tanzania, abantu bari Kenya, noneho twambutse hakurya y'amazi muri Amerika, Canada rero ariyo ambasada bacu. Uwa mbere umambasada mukuru ni uwitwa Ivrizo Papa Namata ahuri. Turabizi ko dukurikira yewana, amahoro y'Imana abane nawe aho hantu. Ndabizi ko abantu bari mu Bubiligi, abantu bari mu Bufaransa, mwese ndabasuje. Australia, bra hehe na hehe, aho nibagiwe nuko nyine mpibagiwe, ariko nyine mwese ndabasuje muturi ku mutima. Sasa tugiye gutangira game yacu. Ukuntu turi buyikore rero, uzajya ufata ikintu kimwe hano mu kuboko kw'iburyo, ikindi mu kuboko kw'ibumoso. Ukuboso kwawe. Dore ukuboko kwawe, ukumoso kwawe nukuhe? Nuko nguko. Ni uku nguku. Uburyo ni uku man. Uburyo ni uku nguku. Ukuntu kera twagiraga gutya turi nko mu Noneho ishuri. Sa nk'uwihindukira gutya. Gutya. Hindukira, hindukira. Ukw'iburyo ni ukuhe? Ukw'iburyo ni uku man, ntabwo nabiyoberwa. Okay, uzajya ufata ikintu kimwe mu kuboko kw'ibumoso, ikindi mu kuboko kw'iburyo. Batoremo. Baraba bahagaze imbere. Hano. Umwe hano, umubwira ati: "Okay, ibumoso, iburyo." Navuga ati iburyo, nihaza kuba hari urusenda uramupasa urusenda. Ntabwo haza bibaho. Kuba hari imana ibyo nkubwira ubikore man, byo kuvuga ngo mabuja wawe ibiki n'ibiki. Akantu k'inoze ntabwo kaburamo. Sasa Urusenda. tugiye gutangira game yacu be. Yo. Urabona bimeze gute? Ibi bintu ndi kubona Ezra atari buhereze mabuja w'urusenda. Agomba Ntabwo kubimuha, uyu ni umukino. Ntabwo narumuha niyo wagira. Ezra abari rero ntiwiciye umukino. Ok, ndagerageza. Ugerageze. Urawica, urawujyamo nawe. Nuwica, Tuguhitishemo. Niwe ushyira hariya Ntabwo imbere. nkwica, ntabwo nkwica. Rero ahangaha dufite ikintu cyitwa amagi mabisi n'amagi ahiye, urumva? Ya. Ushobora gufata igi ribisi gutya n'irihiye gutya, ukavuga ati iburyo, ibumoso, yatombora hano akaba atwaye, akaba agiye guteka spécial tu iyi ngiyi watetse. Noneho nushaka ujye uzamura n'amabisi abiri. Azamura iki? Amabisi, amagi mabisi. Amabisi abiri. Abiri. Byose ndabikora, genda tayari. Twabikora kabisa. Ku buryo aho ahitamo hose agomba gufata Aho igi ribisi. bugere rero kuri finale, ukahita ufata tuno tuntu ukababwira iburyo, ibumoso. Ibumoso. Bavuga ati iburyo, yafata iki ngiki akaba arafashe, siko bimeze? Rero mwibuke gukora ibintu twababwiye kugira ngo dukomeze tubane ibihe byose. Itanu ku kandi. Uwo muri kumwe aha ngaha ni Bukuru Heaven. Na Ezra. Nanjye ndabizi ko ibintu bimeze neza cyane. Rero ndabona twabahamagara. Ezra, biragenda bite kugira ngo bariya bantu batugereho? Turabasifura, basifura. Uzi gusifura? Obe, wabatunga kamera ahantu bari cyangwa se tubahamagare kwa je? Ezi, uzi gusifura? Uzi Uzi gusifura? Gusifura mu kivugo, mu kivugirizo? Ikivugirizo ntabyo nzi. Uzi gute? Nzi Cyangwa- gutsi. Ubu uzi ko ni ugusifura? Yego man. Gute? Gutsi. Rwose ako kantu kagera hirya iriya twe. Uvuze ikivugirizo. Okay, Rero ngaho noneho ako kantu niba ukizeye ko ari ugusifura, gakoresha. Mva ndakavugije, baraje. Kandi baje. Baraje. Iki kintu kigiye guhera aho. Ezi, wibuke uzamura amagi mabisi abiri, niba ari n'insenda ebyiri uzizane. Baricuma. Ego mana yanjye, hano hahindutse mu gikombe, noneho ndapfuye. Mumeze mute? Mumeze mute? Mumeze mute? Game changer. Hari umuntu ugiye Twariye? kuza hano, oya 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 oya. Ego kuba yanjye. Baza wumve. Udusereri mwashyize kuri ibi. Banza wumve, twebwe dufite agapari. Mureke basi muri ibi. Oya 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 oya. Mwayigeje hirya se? Ese bite byawe? Habi. Bera noneho. Ese kurimo kudutegura? Ese ibi ni ibiki? Mwikora ku bintu byacu man. Urabona ko ari ugusenda. Urimo gukora Mureke mu ntebe. mfateho gato mbanze. Oya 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 oya, n'ubundi. Ngo ntabyo gushyugumbwa. Ntabyo gushyugumbwa. N'ubundi. Nashyugumbwiye shani. Biko byawe. Imana y'Imana ihira iki? Okay, mushobora kwicara hariya mureba hakurya. Mureba hakurya. Mundeba. Ikoroso, mwicara aho ngaho murebe hirya iriya tu. Tangiye. Ese dore kuticara, urashaka kurya hari umureti? Zirashaho numva urusenda. Urusenda se rwo Mugiye ntabwo ruri. kurya, ntabwo ari mwe Urusenda ni twateguriye. rwiza. Oya. Ariko urwo rusenda twari kurukuramo. Oya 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 oya. Si challenge yo gukora. Ntabwo ari mwebwe twateguriye bino bintu. Okay. Hari abandi bantu bari Ibyo buze ngibyo nta hano. kibazo. Mwebwe mugiye gukora ikiganiro. Turashaka kubakorera surprise y'abantu tugiye guhamagara mu Mwaye kiganiro. surprise irimo Ahubwo kiriya Obe. kintu. Yo. Ariko hano murahatekera? Mushobora gutangira ikiganiro cyanyu. Batekera. Mushobora gutangira Ntabwo iyo kiganiro. twagatangira ikiganiro ibyo bintu bituri inyuma. Mushobora gutangira. Noneho Hello mureke guys, murahumura. mumeze Okay. mute? Sasa rero nge mwa babyeyi mwe, nifuje kubatumira hano. Ari baro cyangwa se battle cyangwa se intambara yanyu ya buri munsi njya mbona ngewe birandandiye. Njye nabahamagaye kugira ngo mbahuze ntimuzongere gukora biriya bintu. No jamais. Mwiyunge. Tugiye kwiyongera ku rusenda. Oya. Urusenda se murarurya? Mwarumaye nka Banza wumve, Reka. muranyemera kwiyunga cyangwa ntimunyemerere? Twiyunga se twe dufitanye ikibazo? Nta kibazo mufitanye. Reka. Niba nta kibazo mufitanye rero, twe tuba twishimye, turwana intambara ntagatifu. Intambara zacu ziba ari ntagatifu. Murebe hirya, yewe ngiye kubungisha amazi akonje. Oya, ntitumene. Kujya kumenamo amazi nabi. Yicaranya. Hatagira umuntu umena amazi. Ntaby'amazi. Aya mazi wasanga arimo Ni amazi arimo amazi. Oya, ni amazi ayo. Amazi ujya kuri Darlene gusa. Umva, njye ngiye kubungisha amazi. Okay. Ese kuki mureba hano? Nta muntu wemerewe kureba inyuma. Nta muntu wemerewe kureba inyuma. Mwese muravuga tutari ku Mureba imbere. Siyo game iteye itera. Muravuga tutabareba. Ese ibiti byawe. Ntabwo wemerewe kureba hano. Okay. Mureba imbere. Muratubwira se ukuntu bigenda? Tugiye gukora iki se? Simana abantu b'abagabo Mutubwire ariko. Ezira. Okay. Wa icyo wakishe. Okay. Ezi wibeshye uva aho ngaho ugenda. Okay. Ezra, njyewe ngiye kuzajya ngutuma kuri bano bantu. Kandi ubutumwa bwanjye ubugezeyo amahoro. Ndabugezeyo amahoro. Ngiye kuzajya nkubwira ngo ngaho gerayo amahoro. Sibyo? Okay. Let's go. Let's go. Bavugaga let's go. Tugiye gukora iki se? Okay. Ntabwo wemerewe kureba hano. Nyine agagiye kuba iki nyuma. Tugiye gukora iki? Tugiye kurya, tugiye kunywa, tugiye gukora iki? Tugiye guhera kuri mama na mata. Ko naragowe Vanessa. Umwabonye ari njye magorwa ku buryo ibintu byose njye muhera. Umuntu wanditse muri comment ngo urubuga rurakureba. Mbanza mberwa n'urubuga. Amahamwe. Tugiye guhera kuri mama na mata. Ntabwo bivamo. Nese mwahereye kuri Darlene. Urumva? Umva Ezira aho ye. Niwe wahiswemo. Okay. Ariko fata hano gutya. Ufate n'ahangaha gutya. Okay. Wajya uvuga amagambo menshi. Ikinyarwanda kiragoranye. Ndakohereje. Ngaho gerayo amahoro. Ahangaha urababwira. Iburyo. Numva nareba inyuma. Twese se cyangwa. Twese turavugira rimwe. Twese turavugira rimwe. Ibyiza ni uko mwese twabanza umwe umwe. Oya cyangwa kai turahera kuri weho. Njyewe? Wahiswemo amahamwe. Umwe umwe. Okay. Okay, let's go. Gerayo amahoro. Sha ibyo bintu mbonye aho ngaho bye. Nimara guhitamo se biragenda gute? Numara guhitamo uzajya uhindukira ufate icyo wahisemo cyangwa icyo watoye. Nta nubwo azajya ahindukira, bazajya bahita bakimuhereza. Uzajya uvuga ati banyibye. Oya, ntabwo bakwiba. Turi imbere. Reka nkubwize ukuri. Banyibye ibyo bintu kandi uragifata witurye. Mwese. Ariko njyewe ubu nemerewe kureba kubera ko ari we uri. Oya, mwese murareba hano. Ese ko nta sound dufite? Ubundi uri kutwumva? Ndi kubumva. Okay. Yaba ari ibyatsi urarisha. Ezra ngenda gutegeka zamura amaboko yawe. Gutya. Sasa turangiza wewe ni wowe uri bumubwire. Wowe uravuga Ezra ko mwemerara. Ndakwizeye. Nabitugukwaha ni riri zamura amaboko yawe Ezra. Ugiye kuvuga ngo iburyo cyangwa ibumoso. Okay. Ndumva mfite Iburyo cyangwa ibumoso. Ezra uravuga hari iburyo ni hano, ibumoso ni hano. Ibumoso ni hano. Ibumoso ni hano, iburyo ni hano. Iburyo ni hano. Ni njye agiye kuvuga? Ni wowe ugiye kuvuga. Sha mwambwiye. Zamura amaboko yawe. Gutya. Twabeshye mfite ubwoba. Let's go. Iburyo icyo uhitamo uhita ukirya. Icyo uhitamo uhita ukirya. Cyaba ari icyatsi urarisha. Iburyo. Iburyo ngiye kumvugira ibintu. Nuhindure Ezra. Ako ntabwo duhita turya nonaha, urahita urya direct. Nuko ukimara nuko ukirya cyose. Ntushaka kwita unoga turi ku. Garura akangwa. Nakunyu. Ukuntu urunyanya ari rwiza. Cyakoze yaza kuba ari akunyu. Akanyanya kararyoha. Tugiye kujya. Noneho mama na madoha harimo akantu. Agashi. N'imbere. Nakariya. Vanessa. Hamwe undi igisimba. Nta karimo. Oya rya Ntabwo uri kubona utuntu. Ntugacire ibintu umuntu aguhaye. N'imbere man. Ntabwo ari nko kurumara. Ni ukurumara ko waruciriye urwa mbere. Nakaga si ubwo byagira. Urwa mbere waruciriye nicyo Oya kibazo. nase ni ukurumara. Ariko ngarekera nta kibazo. Narekere pe narekere. Ariko wari ushonje wari ko muri ushaka kuruma. Uravuze ngo Ko muri Nzaba mbishyira hasi ibyo ngize. Uzajya ubisubiza hari inyuma. Ezi ko wagiye biba mbabwire mu byo muzana byose hari ikintu ntashaka kureba. Mumbabarire. Urakireba wanzu uradukunze. Oya njyewe Mwari tubareba. Mwese mwareba ibintu Darene agiye guhitamo. Hari ibintu numvise kare. Uradutegeka wowe. Njye ntagiye guhitamo se sinareba. Oya. Bishobora kuba ngombwa. Ntabwo wemerewe guhindukira inyuma. Bishobora kuba ngombwa. Ese hano numvise utuntu two kuvuga. Gerayo amahoro. Ya. Naje. Nambare Darene Reba imbere agahitamo ibintu byo kwihindukiza ntabyo nkeneye. Ubwoba. Hama hamwe. Mana ya Iburyo, Isaka na ibumoso. Yakobo. Mfasha. Ni wewe ubura. Iburyo ibumoso. Mana yanjye. Nizere ko hatari mu cya kintu. Yawe. Ugifata ugiye Kenya nta bintu byinshi. Mana yanjye ni hano ni Oya hano. obe. Obe ku gatoki kawe kana. Njye mfashe kuri cameraman. Ku gatoki kawe. Iburyo ibumoso. Nakwamena mu mutwe nagushaka kugenda. Iburyo ibumoso. Mu bantu nakwizera obe ntarimo. Weho kora by'umutima Obe urimo gukopeza abana. Oya ntabwo ndi gukopeza. Ku gatoki kawe. Usanga ari igipu. Hasi unakopeza ndi imbere yanjye. Urimo kudutindira. Weho toramo iburyo ibumoso. Wikoraho. Vuga vuga. Ima hano hano. Vuga vuga ngo iburyo cyangwa ibumoso. Iburyo. Okay, mupase. Akira shyikira. Shyikira. Arasi ibitomati gatenkenye vuba vuba. Twagiye. It's me, it's me. Okay, twagiye. Abantu bifuza rero ko mbategurira ikiryo nk'iki ngiki. Yora n'akandi. Shirana. Shirana. Kuriya gatoya. Yola. Yaza ko ari akunyu urunyanya ariko nari. None se akantu nizere ko katarimo. Agasi. Njye hari akantu nabonye ka piripiri nizere ko katarimo. Ezra. Ugezweho ninde? Buretse nturagenda ninjye ugomba kugutegeka ukuntu ugenda. Ni mama nama. Kaho genda. Ezra wana rero rusenda ari njye yashaka. Oya hagezweho Darene man. Oya ni. Eh. Hano. Zamura ibiganza byawe Ezra we. Dore ndabifite hano. Uratora he iburyo cyangwa ibumoso? Ndi kumva ubwoba nkaho wagira ngo Ezra. Iburyo. My no. Eh, ongera uhite. Akira shyikira. Ntabwo nyarya intoryi. Agakenya kararyoha. Ntabwo nyanzirya. Irya man. Agakenya kararyoha. Niba nayo nzirya ngira allergie man. Oya ntacyo turakujyana kwa muganga. Kararyoha. Turakuvuza. Sasa urashaka ko tukuguranira se? Bon appétit. Mani uzi ukuntu nkunda urutoryi se? Yaza kuba ari jyewe mba nishimye. Twinkiye Kenya man tukomeze. Agatoryi sha. Ntabwo nyarya intoryi man. Ikibazo ni uko utazirya. Kenya man tusoze. Birashoboka ko umuntu wamurira sibyo nawe akaza kukuriraho wananiwe. Ivan uri kurya gake. Ntabwo narumara rya gakeya. Ntabwo uri burumare urya kinini uhita usoza. Ezi ntabwo namurira urutoryi nawe aho biri bunanira akaza kundira. Oya we icyo ngiye kugwakira. Kirahari cyawe. Kirahari. Kandi ntuhindukire. Ezra gera y'amahoro. Uhindukira ibihano birahari. Zamura ibiganza bya Ezra ariko abantu muri kamera ashaka ko bigaragara. Babara kariya kantu nuze kukama. Agaki se wabonye agaki? Tora. Wanzanira urupo. Iburyo wowe ushobora kuba ushaka gukopeza. Oya nabyo ahindukiye. Iburyo cyangwa ibumoso. Nahangaha cyangwa se nahangaha. Oya da Imana nibeshya nahangaha. Mukubite pasi. Kamira. Utubabi turye udutotore. Utwo tubabi turye turyoha kubi. Utwo tubabi dutamira. Turyoha kubi. Mana yanjye Ezra. Utudogi wanze kunsha. Shyikira. Vanimira batatu. Ukurisha nk'ihene. Ihene mu kanya urarisha nk'inka. Njyana kubimira. Ahubwo mirava batarakugarukaho. Reba ukuntu umwana w'u Burundi adutotora ariko nta kintu uriye urabeshya. Nashimangira ngo nturye twose. Ezra rero ikintu tugiye gukora ngiye kubivuga. Bivuge. Mbabarira, umukino waba upfuye gusa ntuze kundaburiza. Sha ezi, kariya kantu Igihe cy'urusenda ntukazane pe. nikigeraho ibyo kuvuga ngo Weho tegereza. Oya, urusenda ntabwo rujyamo namwe. Rujyamo. Urajyamo none se? Oya. Ezra, None twagiye. Game Ibintu muri yaje, kumva. naje. Twagiye. Ezi, banza unyereke ibintu ugiye kubahereza. Ujye ubanza ubinyereka hano kuri kamera. Yerekane hariya turi. Nizere gusa ko kariya gapiripiri katarimo. Njye nintombora agapiripiri nkunda ko aba ari ifu. Okay. Ezra, babaze iburyo cyangwa ibumoso. Iburyo cyangwa ibumoso, amahitamo ni ayawe. Nibeshya Satana arabeshya nahanga. Ayo ni ayanda. Ukubite. Ayo ni ayanda. Mana mani. Fata. Vanessa, Vanessa, ngwino. Garuka, garuka. Vanessa, ngwino. Garuka, garuka. Wowe warya puwavuro ukaba Ngwino. Oya, garuka. Twishyura umukino. Ngwino, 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 ngwino. Havuyeho akakwanuza sha. Yewe, agasipesiyale sha. Mwongere mugasubizeyo, mwongere mukabike. Ururimi rwa shitani mvuze rutumye, ururimi rwa shitani duvugiye iki muri no? Pasuraho, pasuraho. Umva, special mwemerewe kuyigaruramo. Shyikira. Yo murayigaruramo. Ni twebwe tugomba gukora ibyo Dukora dushaka. ibyacu. Sha, muyigaruremo. Dukora ibyacu, dutegeka rero. Irya ture. Dutegeka. Puwavuro wayirya Sha, gute? puwavuro irabiha. Irya. Sha, namwe muri abagome n'ukuri kw'Imana. Puwavuro irabiha pe, ari mbisi, ariko bajya bayikoramo salade. Puwavuro bayikoramo. Pavuro ari abantu basekenya ari mbisi. Yakariye. Reka mbereke, ehe, Okay. kanze mbereke. Ni akarya. Ubu Ntabwo ari akarya. Kanze mbereke. Tugiye kugenda. Aho dore uko uri kunshirishamo. Oya, njye se ngushishijemo gute? Nayikenya. Ni njyewe ubizanye. Ikenya ushinyirije ngwe. None reba akantu uriye. Vane, ntabwo ibyo Niko- bishoboka. Vanessa, garura hano. Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Rwose ko mbona Ntabwo bibaho. Oya, nta Ah, kimwe ariye, ari Vane. utubuto. Erega ukuntu ahita yigira nk'uriye ibintu byinshi. Nta kintu ariye. Fata hariya urye, Vanessa. Yongera afate. Mwe Icy'inyuma nicyo kiribwa. Mu ntuza yacu. Murimo Heve. kuzanamo game mu mikino. Heve. Vane, fata. Eveni, Ezira, Ezira. Yo. Ibintu mutanze ntabwo babiriye, ubwo Reba nanjye imbere, nemerewe reba gukora imbere, amakosa. utegeke. Vane, Sibyo? fata urye. Vane, ugomba Ntabwo ariye puwavuro. Iyo ngiyo. Reba imbere utegereze. Kenya. Ariko muzi ko mwakwica n'umuntu we? Ariko puwavuro. Nizere Imana mwakwica n'umuntu. Cyakoze mana. Nahise umuntu nabirya amaherezo. Okay. Amaherezo? Twagiye. Waje aho babiguhera Twagiye, ubuntu. twagiye. Uzajya aho bigura amafaranga. Herekana, herekana. Niko bintu bimeze. Uzajya babigura amafaranga. Muri make umuntu arabitaha. Turebe ibyo uzanye. Poromosiyo. Mbese ntabwo utaha wijuse. Ezra, herekana ibyo uzanye. Ibyo nzanye do. Mana yanjye. Muri kwangaho ubuntu, muzajya kubyishyura. Muzajya kubyishyura muri. Okay, Ezra, Twagiye. ibumoso, iburyo. Ibumoso cyangwa iburyo, mahitamo ni ayawe. Amahitamo Ibumoso. yanjye. Ukubite pasi. Akira. Oya, muri gukora ibintu bitari byo, ko muri kuzana ibintu bisa. Ibintu bisa. Oya. Bisa se. Ni game yacu. Uburenganzira bwacu, reka mu kanya wenze mu pasi. Kandi ntabwo wemerewe guhindukira cyangwa urebe inyuma. Ngweho. Njyewe ariko ndi guhindukira, ariko ari Darene ugiye. Nabyo ntabwo byemerewe. Ezi shana, buretse ndagukata. Ukata, ukata ikiriko wahamye hamwe. Akakunda akamaro. Oya, ni ukuryaho gato. Hamwe. Akanga akamaro. Ese birarangira ryari? Muzane vuba vuba. Uretse. Buretse, buretse, buretse. Yego, kuzwa kamaze. Okay, Ezra, wagenda. Nagiye, naje, uriteguye? Akakozera, urashaka gukopeza umuntu. Oya, ntabwo mukopeza, ndimo kubereka. Oya, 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 Ezra, urimo kunyicira ibintu. Wowe urimo kujyana hirya hariya, ugera aha ngaha gutya tu. Okay. Ariko Ujya hano nk'iyo hagati. nza kugira amaso y'inyuma Aha ngaha koko. gutya. Gutya. Okay. Iburyo cyangwa ibumoso? Ibumoso. Ugize gutya ibiboko byawe biri- Ibumoso. Amaboko yawe afite ikihe kibazo? Ibumoso. Ibumoso. Ni izina ry'Imana isa nka mubihinduye. Ibumoso. Wavuze he? Ibumoso. Ngaha tuguhaye amahirwe, ongera wisubireho. Ibumoso. Isubireho, tuguhaye amahirwe. Imana ufashe ka spéciale we. Wa mama, ibumoso ariko. Ngwino. Manana manana, mumbare mumbwire ryari ari iki. Basi mukomeze muduhe. Yari urusenda. Gutya. Ntabwo ugomba kureba inyuma wowe. Ntabwo ugomba kureba inyuma. Mukomeze muduhe utuntu turyoshye. None se- Reba ukuntu akaneke agatotora ariko. None se ko ibirura muri kuduha byose, mwagiye kumuneke mukawukatamo kabiri? Yego. Ni ukugira ngo mutagira isukari nyinshi mu mubiri. Muri kutwiba. Umuneke ugira isukari nyinshi. Umuneke ugira isukari. Ezra, gerayo amahoro. Naje. Ibi bigiye kuri, ariko se Darene, kuki umwanga mani? Dore Dadamu mwangira Pfa kuba hatarimo ka kantu. Hama hamwe, amahitamo ni ayawe, ibumoso cyangwa iburyo. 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 Nakubite pasi. Akira iri byago, imbwa ziramwonera, zana. Sha. Gira nanjye nasoje. Nta kibazo pe. Okay, twagiye. Nasoje. Spéciale yanjye ngiye kuyisubizayo. Se ko muri ayo mwene igiye usubira nawe iriye. Amahitamo yanyu. Zana vuba mwana. Iyo spéciale man, ntumbwire ko biri burangire tutayiriye. Wongere ufate gutya. Ariko nibirangira Nuko Navina turayirya. arimo arabivuga. Nta muntu Umuntu aguhita yumva None apfuye se neza neza. Ezi, niturangiza spéciale turayirya. Ke game yanyu iba yarangiye. Ibyo se cyatumye Gerayo, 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 gerayo. Naje iburyo cyangwa ibumoso? Man, uzi ko ibyo bintu ndi kubyumva nkumva ubwoba. Iburyo cyangwa ibumoso, wowe uraturamo icyo ushaka. Ntabwo Ari kubaza bariya ngo bamukopeze. Uriya munsi wibeshye. Aha. Ari kubaza ngo Yibeshye. bamukopeze. Wibeshye. Sha, icyakoze Ah, Vanessa. nawe ni umuntu Vanessa, oya. w'umugabo. Yanze kumukopeza. Uzi ko Rimwe, ngiye neza ahubwo aragusetse. Iburyo, ibumoso. Hitamo neza manje. Zana, zana. Tuguha amahirwe, tuguha. Muhereze. Niba uhinduye. Tuguhe amahirwe. Niba uhinduye. Aya ntabwo ahinduye. Zana hano. Muri kamera biragaragara. Niba uhinduye. Oya, hano. Oya, oya. Ibumoso. Ibumoso, aho ni iburyo, aho ni iburyo. Iyi zitarimo hebe ni oya. Oya, nta muntu wambwiye. Nta bakubwiye ko dutangira. Nta muntu wambwiye. Nta muntu wambwiye. Ikintu barakubwiye Imana. Barakubwiye mani. Spéciale sha. Ariko wa mugani yari afite abantu bari Nta muntu wankopeje. kumukopeje. Nta kintu bambwiye ni ukuri. Ariko nawe Vanessa urimo kwegereza amaboko. Ako Vanessa ni umunyamini. Ezi nawe uri kubegereza bakabihumurirwa mani, apana. Oya. Ujye ujya inyuma. Numvishaga humura kuri iri zuru. Ujye ujya inyuma. Ezi, Njyewe mfite genda ubwoba. guherekeza ubereka aho uhagarara. Ehe, nta kimenyane ndi Hagarara gushyiramo. ahangaha. Ibi bintu birahumura. Noneho zamura aya matiyo yawe nako ibibando byawe. Oya, oya. Okay, iburyo cyangwa Yemerangira ryari? Ni Darirene ugiyeho. Da iburyo, ibumoso. Iburyo, Nshobora ibumoso. guhita nkarya nkakurya n'intoki. Iburyo, ibumoso. Impa. Ehe. Ndarya ikima. Nizere ko atari mu rusizi. Ngo urarya iki? Weho. Urarya isura bindi. Ndarya iki? Hitamo, hitamo. Ndarya spéciale nanjye. Wowe Ahantu hitamo. iri aba ariyo muntu. Ehe. Ariko muri kamera uzi ko umuntu ashobora kurungurukamo akabona iki n'icyo ari cyo. Ubibonye. Irati ngaho. Ima hano. Hatana, fata, fata amadisi. Eh, ariko da eka hano ni sawa. Akabenye. Akabenya. Garuka hano. Akabenya, dore amahitamo mabi rero. Kandi bazajya bagaruka mutarasoza, muzajya muhita murekera mugiye vuba mugaruke. Bagaruka mutarasoza murekera. Umuntu atomboye yatangiye gutombora utuntu twiza nibwo Ebura. mubitekereje. Eh? Nyuma wenda ziranigana. Ariko se mwagize vuba mana atarasoza. Gerayo amahoro, gerayo amahoro. Ya naje. Ntabwo ari njyewe ariko ni Vanilla. Agiye. Aha naje, amahitamo ni ayawe. Eza wibegereze. Ntabwo. Ariko Ezi, urifuza iki koko mu buzima Oya. bwawe? Nakubwiriye. Vanilla ashobora kuba yamuhaye ruswa. Oya, wiwe arahumurirwa ariko. Uri kuzana ibintu bihumura ukamwegereza. Wese ko ntaho. Vanilla yamuhaye ruswa. Hitamo iburyo cyangwa ibumoso. Iburyo. Ibumoso. Ibumoso. Akira, akira disi we. Rirahekana. Dore ngo akira, nta kibazo. Iryo rirahera. Karahiye. Karahiye we. Eh, habuze akunyu. Mugiye vuba mugaruke ataramara Oya, kuyitonora. nose naba naritonoye gute? Oya. Rwa obe ni urugome. Oya, obe nawe noneho ariko yaratangiye kubona utuntu Yego ra. twiza. Igihe cyatusize mani, mugire vuba. Heve, mugire vuba, igihe cyadusize. Hasi iriya hene irashaka ko tuyiha. Dale, reba hirya. Reba hirya, mera Aho neza. urivugisha ihene uri gukopera. Naje. Mani, Yego ra. mfite amaso y'inyuma njyewe. Ntari bihatana. Iburyo, ibumoso. Sha, nize kutanzanira urupiripiri gusa. Wewe Njyewe ndi uvuga. kwiyumvamo ko Ezi ari bunkubite urupiripiri. Piripiri nayo urayirya se kurya n'eshatu ahubwo? Piripiri manga. Nahangaha cyamana wese. Ayo nayenda, nayenda. Man birancanze. Wegira man, gira urimo no gutinda. Ariko ubu ngubu abantu bari imbere yacu habuze n'ugira agatima ko kunkopeza. Ninde se ukwitayeho? Ninde ukwitayeho? Ni wombi. Hombi. Shavane winope. Hitamo uri kuhitamo. Hano harya hano ni iburyo. Iburyo ariya hirya? Hano ni iburyo. Urahitamo he? Iburyo. Iburyo. Mukubite pasi. Akira disi we. Ariko se kuki special ari kukugarukira ku munwa man? Erega aratombora ahantu hamwe gusa. Nyiri ibyago imbwa ziramwona. Noneho hari ikintu oya ndakivuga game irangiye. Umuneke nibwo kiburyo. Ntabwo twabereye. Hafi ni ubwa kabiri. Ntabwo njye nabereye. N'ukuntu nwanga noneho njyewe. None ugiye guhita ubona ko natabereye. Umva ko hari umuntu wigize nabi kunyica. Mwicare. Murebe imbere. Nose ni itegeko. Murebe imbere. Oya ntabwo byemewe. Oya ntabwo byemewe Vanessa. Utagira iki. Iburyo ibumoso. Iburyo ibumoso. Wigize nabi ngo uziguhumurirwa. Gahumurirwa. Iburyo. Akira. Vanessa ngwino. Vanessa ngwino. Vane kuva muri game ntabwo ari byo ngwino. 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 Vanessa ngwino. Ngwino man. Vane ngwino man. Twayishyizemo ngwino. Ahubwo wowe ushyiramo inyurabwenge mu gutombora ngwino. Ngwino. Mama namana uratangiye kutangiye. Bamukopeje. Bari banamukopeje. Ayo baba. Mbega umuntu w'umuco. Yewe. Sha. Yewe pole sana uriya muntu ni inshuti yawe. Ngo yarazi ko rihiye. Akirita. Mbese iryo umuntu yarirya gute? None se si zana njye mufashe kuko urirya nkuko irihiye. Nuri kubita byose nuri barikora kora hano honyine hano ugira gutya hanga ni uhonda honyine uturimo ntabwo narimara byo. Oya ntabwo rimara ntabwo rimara. Akira ngira ngo nta miteto kandi kuri hiye warimaze irihiye ko warimaze niryo rimara. Oya oya fane oya irihiye ko warimaze irihiye ko warimaze nyine byo umuntu akunda arabimara. Ubwo kadushyire itegeko ntabwo uzajya umara ikintu baguhaye. Oya sibyo? Oya icyo ushobora kimara kidashoboye. Nese icyo kuki utagishoboye? Icyo se kuki utagishoboye? Urakigezamo hagati. Ese yo hari akandi kantu ugiye kunkorera rero. Okay. Njye ndi tayari. Man cyakoze. Nese iryo ko ripfuye. Ba ni rizima. Yarapfuye. Ni rizima man ni rizima. Cyakoze iki ni ikizami. Ndacyabapa. Uriye ibi bintu biratera umuntu ari umuntu murajyana kwa muganga. Agiye gushiramo n'igira ibisi ubwo uyinda urumva mutagiye kuyikoramo akajagari. Ndiye special ngigira itogosheje none ngiye kurya n'ibisi mwabagome. Turaguha n'inkoko. Murabana. Kumura kinini ku buryo bimanuka byose. Murabana babi nuko ibintu kudashiraho ngaho ubundi. Bana ako kantu usubwo urabona hari ikintu wanywa. Eka reka. Hari maremo. Oya ntago narimara. Ntago narimara. Ntabwo uri burimara. Ntabwo urimara. Ariko pfumura ikintu kinini ku buryo bwiza. Oya. Kandi biraza. Dore urarasa ari kinini. Turaba turi kubireba. Turaba turi kubireba nari. Kubafana bo. Muri abagome. Game yandi atanyivamo. Cyakoze reka murimare mukanya ndaguha urusenda narwo urwange. Cyafana ararwara mu nda se. Shamiza uko mwakica umuntu we. Gira vama nta kintu. Amagi ibitogosheje umureti. Icyambere uko rigera mu kanwa, sibyo? Wiki? Icyambere uko rigera mu kanwa. Gahunda zo kurimira no kuricira nabyo. Ibyo ntabwo bishoboka, nese ubwo waburiye. Reka nkubwize ukuri. Nizere ko hano hari nta kintu ryakugira iby'Imana. Mama nakarahure mufite. Banza wumve. Urashitwa ritumugira ijwi ryiza nshaka kuririmba. Usa naririmba nyene nyuma ko nshaka kuririmba. Amagize ukuntu azanisha ubwangati. Udashaka kuririmba wavuga. Zarwo ndibwirarane. Hari umuntu kari kabaye ni amata niwe kabayeho. Ndashaka ndamusengeye. Fata gutya. Amazi menshi pe. Ni amazi arahara? Arahari, inywa we arahari. Amazi arahari humura nayo twateguye. Amazi arahari Vani. Amazi wafuraho. We Urw'abafana we. Bamwiki yavuze ngo iki? Ngo mwasangiye. Egora ate mwasangiye. Nese ko nshaka inkoko ebyiri. Harya ibijumba. Nose ko Uraciriye aho ngo biba byapfuye. ngo aranyoye. Aho biba byapfuye. Vane, iryo jya utarimo ruri kuricira. Birapfuye pe. Aracire nana duke anyoye. Nimutwicire game. Nimutwicire game. Iryo game. gito urarikoramo umureti nywa duke noneho. Oya inywa. Baburetse. Aha, rimare. Ararinyoye noneho. Wagiye. Gotomera. Mira. Gotomera. Mira. Asama turebe. Yanyoye yanyuze. Mira. Asama turebe. Okay. Ezra, genda. Naje murebe imbere. Bimeze nk'iki Nene, imbere muri kamera. Ezra zamura amaboko yawe. Kuki umwegereza mama? Gutya. Dani ugiye guhitamo. Iburyo ibumoso. Gakonje. Iburyo ibumoso. Ibumoso. Gato. Ibumoso. Urakamera ubuntu. Ibumoso. Ye baba. Nabonye nyine. Wabyukiye iburyo. Hariho nasangira hano. Darene yishyura. Cyabikoze. Okay, twagiye. Sha Darene muri kumushiramo imiyaga nababonye. Azi ko Darene atari ya special man. We wariye amagi. Twagiye. Man, ni icyo kintu mushizemo ni igiki? Ya, barabivuze sha icyo kintu mugikuremo pe. Ndabyumvise. Ngo ninde bahaye urusenda? Ngo ninde bahaye urusenda sha. Mama namata. Wageze man. Urusenda. Tugende. Naje. Obe. Vane reba hano muri kamera. Reba hano muri kamera. Reba hano. Reba imbere. Dice umukino wanjye. Muri kamera Vanessa ntabwo ureba imbere ari ndabizi. Reba hano. Vane baguteza urusenda ibyo bintu. Reba. Iburyo ibumoso. Iburyo ibumoso. Umenye ko baguteza urusenda. Iburyo ibumoso. Hari umuntu ubivuze ndabyumva. Iburyo ibumoso. Iburyo gira vuba kandi. Kevin sai kuranga ushaka gukopera Vane hitamo. Vane nutinda tuzatugereza ibyo dushaka. Hano akira rimwe basi. Nangize ubwoba n'urusenda. Mari ko barimo gukwepa umureti man. Umureti ko murimo kuwukwepa. Uyu mureti turawirira nababonye. Kanumva ikindi kintu. Ndeko ryarekera. Ariko ugira ibisinabura ibi. Tugende. Ariko nyine bateye system. Wagiye. Ukuntu kaba kari kunyerera. Murebe imbere. Murebe imbere. Twagiye Ezra. Bimeze. Murebe imbere. Bimeze nka gomba. Murebe hano. Murebe imbere. Nose ni twese ko ari njyewe. Ibumoso iburyo. Ibumoso iburyo. Ese ko muba mufite iterabwoba. Weho toramo nabyiterabwoba. Fane reba hano. Njye se ndamubwira. Wihareba nyine byihorera. Ni Da wishaka gukopera. Iburyo. Ibumoso iburyo. Hano iburyo. Akira disi we. Fata ku rutori. Uratomboye. Usubije ikingi. Urwo rutoryi. Kafenke. Savuze ngo urarizikunda. Mirabunguri. Rurye. Zirarura bro. Izi ni intungamubiri. Birya ubikunze kandi ubishaka. Sibirura. Murebe imbere. Nibyo ushaka? Okay, nibwo nanjye Ako ninde urimo gusigariza hano? Sezira ko yarakaye. Gusigariza wowe. Inde? Kandi ari jye nateguye umukino. None uraduhemba iki ko wabiteguye? Okay. Jye nateguye umukino uranasigariza. Ndamukubita n'izina rye. Ushobora guhindukira nka Dore kandi dore. Ushobora guhindukira nka Ibyo nayo ndumva nta bwenge burimo. Umuntu arakubita ku mukino. Yego ra. Azi ko hari urusenda aho ngaho. Kandi reba imbere. Okay. Uzi yuko wanaruti. Man no. Hari ikintu haya ninjye ni wowe ugiye gukora. Ibyo bintu sinanabyemera. Utabyemera. Afashe karoti impande ebyiri. Zana hano. Ingize. Oya, Dani, twebwe turi Wabikoze. Dore kandi. Nawe bari babikoze. Bafata karoti impande ebyiri. Nawe babikoze icyo gihe ufata karoti. Nzareba video. Ubwo ngubwo muhite mushyiraho insenda ebyiri. Murebe imbere. Insenda oya ko ziharira. Murebe imbere. Ubwo bagira ngo nibagera kuri njyewe bafate urusenda. Murebe imbere. Akira. Noneho muzajye mundeba ntagire umuntu wongera kureba bariya bantu b'inyuma. N'aka kantu ugomba kugatwara gutya. Gutya. Vanessa wikwishimisha, reba hano. Vane, reba hano. Nindeba video nkasanga harimo karoti. Vane, Vanessa, ah Vane, Ese turabihindura. amaso yanjye ari kureba hariya? Reba hano, ndeba, ndeba, ndeba hano. Vanessa, ndeba hano. Okay, Naje. genda, genda, genda. Iburyo, ibumoso. Iburyo, Vanessa. ibumoso. Wi, ntabwo Reba hano. se sindi kukureba. Iburyo, Ndi kukureba amaso. ibumoso. Iburyo, ibumoso. Iburyo, ibumoso. Eh. Ibumoso, ibumoso. Mani, ibintu biba biteye n'ubwoba. Harimo urusenda mana. Oya. Hitamo. Wewe Vane, hitamo toramo. vuba, hitamo Amahitamo vuba. ni ayawe. Hari umuntu ugutoreramo hano? Ego mana, ese se ko ari budukubite njyewe? Oya, bikora. Ese wowe kuri kunkanga mwana. Ari kudukanga. Vane, tugiye guhereza ibyo dushaka, watinze guhitamo. Eh? Watinze Oya, oya, guhitamo. oya, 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 Ndaguha oya, ibyo oya, nshaka. oya. Eze, muhereza ibyo ushaka. Oya, nafashe hano. Hehe. Hano. Hehe. He? À gauche. Oya, vuga mu Kinyarwanda. Ibumoso. Ibumoso. Tuguha amahirwe ya nyuma. Ibumoso. Ah, iyo mutanze amahirwe kiba ari ikintu kizima. Kimuhereze. Akira disi we. Kiba ari ikintu kizima. Ngwino hejuru. Kandi urongera wakopeye, Vane. Ako man. Ubu Ntabwo nkopeye. Eh? Bariya bantu bari kubakopeza. Oya. Mani. Sha wapi, uriya ntabwo Baba yamukopeje noneho. Naje murebe imbere. Ubwo banzaniye urusenda. Ezi, ni ukuri nimunzaniye urusenda ntarwo Ako urimo kuburana. Oya, ntabwo ugomba kwica. Ntarwo ndya. Hama hamwe. Urashaka kuburana na leta. Amahitamo yo kuguha icyo ushaka. Sawa. Ariko ni wowe ubyita. Ngaho Iyi leta iri inyuma yacu iratwica noneho. Ino leta noneho iza. Iyi leta irashaka. Leta niyo urutugu. Iburyo, ibumoso. Hitamo. Ah, ukuntu bari kubivuga. Ese iyo umuntu yanze guhitamo Ako bigenda? Vanilla warebye. Bamuha icyo Ndashaka dushaka. gucunga dore rero atamukope. Ah, urareba reba hariya. Ndakura Reka ndebe hariya. Iburyo, Oya, oya, ibumoso. Ndebe hariya. Oya. Oya. Wowe hitamo. Uriya ni umuntu wajya Muri kamera. gukoresha abantu. Tugiye guhereza ibyo dushaka. Uriya muntu ndamusabye ko Bwira. Ndaguhereza icyo ushaka nawe urakirya. Uriya muntu musabye ko ankopeza ahise areba hasi. Si ubwo iyo unkopeza. Oya, hitamo, hitamo, hitamo. Ibumoso. Ibumoso. Yewe we. Muha amahirwe ya nyuma. Ibumoso, iburyo. Ibumoso. Ongera uhitemo. Ibumoso. Aho ni iburyo. Ezira, ugiye kumuhereza aho ni ibumoso. Muhe, muhe, muhe. Eh, okay, Muhe, muhereze. muhe. Ntacyo gatwaye, ni keza. Ako kanyanya gatotore. Ngwino, ngwino, ngwino. Akantu kanjye ko banze kugatombora. Akantu kawe banze kugatombora man. Ntabwo birarangira. Bakunda. Ntabwo birarangira. Imana iracyabafiteho umugambi. Ariko ndi gutangazwa nuko ibiryoshye murabimara, ibibishye mugasigaza. Bite byanyu? Ari nkawe. Genda, eh. Naje murebe imbere. Iburyo, ibumoso. Ninde ugezweho? Njyewe. Iburyo, Yewe. ibumoso. Njyewe ugezweho. Ni weho. Iburyo, ibumoso. Ni njyewe. Vanessa, wikopera. Vanessa, reba hano. Iburyo, Nivugisha ni njyewe. Ndebera, Ni wowe. ndebera Vane. ibintu natangiye kwigira. Tugiye guhereza ibyo Gusa dushaka. ibi ni ibiki? Ibi ni iburyo, ibi wabyita ibiki koko? Hari umuntu. Akira. Tamira. Oya, ntabwo ikiba kiri. Oya, None. bakirya. Kandi tugubitishamo. Ntabwo kiribwa. Ntabwo iribwa amazi. Icyo kandi twagiteguye. Iyo bitinze Reka nihanagure. Hari harimo uzi ko zari nuza. Iyo bitinze Ariko ibyo bintu muri gukora ntabwo ari byo. Ahantu hose Muzane. mukwashira ikintu kimwe. Uzi ko Oya. zari ari ibipapuro. Ariko ubwo ntabwo ari ibipapuro, ni ibyo kwihanaguza. Ese mwariye? Mwihanaguye se? Utomboye kwihanagura. Nta kibazo, nta kibazo. Okay. Watomboye kwihanagura. Ndetse ntabwo mushaka kwihanagura. Eh, ubwo nako kwihanagura. Niba ibiryo byabashiranye, ubwicano yanyu ntayo igabura, mutubwire twigire. Oya, cano yakiragabo. Imireti yacu murayimaze. Ariko uri noneho umugome, mana, ibuye we. ibuye sha. Ibuye noneho. Ninde ugezweho? Bagiye kumureba. Ni Darlene. Ni ukuri ntabwo njya urwo rusenda ni Dada. mu runtega. Naje. Urwo rusenda ni mu Urebe imbere runtega. kandi urebe. Ntabwo Iburyo. ndarubarisha. Ibumoso, iburyo. Ndanze. Tayari. Wireba hariya dare. Wanzu wanga. Ndareba hano. Reba hariya muri kamera. Wanga iki? Wenda ariko unigisha amaso ye. Ibumoso, iburyo. Reba hariya, reba. Ndareba hano. Guhitamo bisaba Uri kuvuga ureba he? Muri kamera. Guhitamo bisaba kugira uruhande urebamo. Itegeko ni ukureba hano. Reka ndebe muri Reba. kamera. None va kuri kumbanga utangiye kumbangamira njye nigeze Reba hariya. nkubangamira. Utwo twese twari muri hariya, uriya se Ndareba hano. Dareba hano. Mubangamira se. Reba. Iburyo. Tugiye gukora gatatu tutahitamo, turagwa ibyo Okay, dushaka. ibumoso. Ibumoso. Sha. Akira disi. Ase ntabwo birarangira. Ah, birangira. Hamwe. Bijya birangira se? Amahame. Zana ndirye, zana ndirye. Natumba n'urusenda murarusangira. Ugomba gusangira mu byiza Naje. no mu bibi. Mwitegure. Ariko iyo si ruswa muhaye. Ese ko muhaye umuneke ubu ntabwo ashobora guhindukira agahita amurabura. Oya. Oya, ibintu byo Ngakagira. gusangira. Sha umva burya akandazi kuko ibikuziye. Ibintu byo Gakubayeho. gusangira nazamuye. Uratora muhehe. Ibumoso. Mabuja mwiza rwose. Ongera uhitemo. Uri mu mabuja mwiza. Ibumoso. Ngakira shyikira. Ntabwo reka mbabwize ukuri. Video nirangira, nta kintu ndi bubatangarize. Batangaza ibyo rero. Oya. Oya. Video nirangira, hari ukuntu Imana, urumva? Ubundi ibi ni ibiryo byo muri ghetto. Ibyo Hari muraje ukuntu twajye. Imana Jye naje muve mu magambo, umukino uracyakomeza. Noneho Okay. meya hano tumara neza neza. Oh, umva. Iburyo, ibumoso. Iburyo, ibumoso, ni ahangaha cyangwa se na ivanira ukuntu aba ndeba ku jisho twakumenyera gukopera. Uramutse. Aba yumva abantu bose Uramutse. Urakopera Uramutse. cyane. Ngaho reka ibumoso. Ibumoso. Ariko si umurete ko mudashaka kuwurya. Umuntu we. Ibumoso. Ibumoso. Ngwino ngwino. Amandazi aramera mu nda. Wewe wagezeyo. Yeye, mbega Wewe ikintu wagiye. nakoze we! Mana irankunda. Bagukopeje. Ubwo bwise bwawe urimo urareba gutya. Uba uri kureba hariya. Ntabwo mbivuze ndabana. Naje. Bariya bantu turabatera umugongo, Reka mbabwire, muhitemo iyi mureba hariya. nirangira, njye ndababwira ikintu Ibintu byo nkuyemo. kwirebesha hano ntabwo Kiri mbishaka. gutuma tugira nako reka nceceke. Mukora ibintu Tugira mubikunze iki? kandi mubishaka. Uyu ni umukino. Ngenda ukibaza uyu mukino urarangira ryari? Okay. Ndetse Dushakiye, narangira. igihe dushakiye. Narangire. Iburyo, ibumoso. Ni wowe amahitamo ni ayawe. Ibumoso. Shema ni ibintu biteye ubwoba. Baba we. Mwarahiye mwamwayi. Win. Mani, uzi ikintu urokotse se? Ntabwo ndi bugende nijoro. Ko ndi imboga, ndya ibinyampeke. Uzi ikintu urokotse? Urusenda. Izina ry'Imana. Umere neza ariko. Muri abagome. Ntabwo mwemerewe kureba hano. Ibintu byo kwivugisha ibi. Ayo magambo ni mabi. Genda, Ariko genda, mani rero urwo genda, rusenda genda. ntabwo Ayo magambo ntabwo ni ari mabi. byo. Dareba hano. Reba imbere. Ibumoso, iburyo. Kandi Ese nawe ibintu bite byo byanyu ntabwo kwirebesha hano umuntu yemerewe simbishaka. kureba aho ashaka? Oya. Oya. Reba imbere muri kamera. Ibumoso Ndabyanze. cyangwa iburyo. Jya muri pararo gutya. Okay, noneho mpitemo mfunze amaso. Eh. Dore ukuntu kaba kacunze kandi ko kaba kameze gutya. Dore Yafunge. nta nubwo Hitamo. anyitayeho, reba hariya. Yego. Reba uriya. Mama Nyamba, uzi ko ijisho ryawe ari miruwari. Ntabwo ngewe urwo rusenda ntabwo ndurya. Urwo rusenda ntabwo ndurya. Uriya ntajya gutumana. Ngewe nabibonye ibintu murimo. Hitamo umwana. Ibintu turimo ni ibiki ariko? Ntabwo urwo Hitamo. rusenda. Hitamo. Hitamo vuba. Mahitamo ni Hitamo ayawe. vuba. Dahitamo vuba. Kandi igira iyo Njyewe ntabwo bitinze Umuntu ari mu birapfa. kazi. Uriya muntu yanabaye. Papa ejo ari mu kazi. Iyo bitinze birapfa. Ndebera ibintu byo kwigusha hasi. Bosi yaje niyo mpamvu. Gutangira ibyo kwigusha hasi bakureke. Ni hehe? Eh, man, ni ahangaha cyangwa se ahangaha? Mukubite Na. pasi. Amagana he? Ahangaha ibumoso. Mukubite Ibumoso. pasi. Hehe. Ni ibumoso. Ibumoso. Akira. Mukubite pasi. Urajya he? Hagarara ibintu byo kwihagurukisha ndakugarura nawe. Fata. Muhe. Fata. Irya. Fata. Ibyo uhereye kare wigiraho urya amasipesiyare dore nagire gutya guhagama. Ntabwo oya. Amasipesiyare Reka wawe. mbabwire. Reka mbabwire. Uretse gushaka kwica umuntu, hari umuntu wafata uru rusenda akarurya? Uraryaho gatoya nk'uko kandazi wariyeho gato. Nk'uko akandazi waryaga gatoya, Kubera iki se? naho urya gato. Urarya urashina gato Dane. agatwe gusa. Njye reka nkugire inama, niba wumva ushaka ko rugusharirira, rumire utaruhekeye. Eh. Rumire Igifu bungu. kizaba kirwariza. Nta rumire bungu. Inshuti ni Yesu kabisa, ndababonye. Sha namwe mushire muri Ariko ako logique. kayide ngiye ko nariye Narumire kwava. Kwavura se ataruhekeye. n'urusenda bihuriye he? Inyigo hirya. Uzi ko urusenda mani Nyigo hirya. nta nubwo mu buzima busanzwe ndya urusenda. Nawe baza kuruheka. Ngewe uzi ibintu narya sindya narya sindya Yewe kwava. kakugira inama. Ntabwo Kamanje. ndya urusenda. Umva da, umva da. Urarurya. Umva ngiye nkubwiye inama ya danje. Ako ko hejuru nta rusenda ruba rurimo. Wapi? Ako ko hejuru nta rusenda ruba Bikora rurimo. ubivuge, bivuge nako bikora. Kanyonyo na Reka reka, ntabwo kaba gashaririye. Ntabwo narya urusenda. Zana ngufashe. Nawe ibaza warya urusenda, ari wowe warurya. Urusenda nawe ndebe Gatoya, urakata gatoya. Mu rugero ndebe. Yewe ntabwo nsinzi. Oya, ntabwo ndya. Enda sha mwana we. Ndayirya ibintu byo gushaka. Oya, wowe warya urusenda? Sha fenke Oya, nyaho ntabwo gakeya fenke. Irya mama. Wapi, ntabwo ndya urusenda no mu buzima busanzwe sinjya ndurya. Wigorana ariko. Ntabwo narya urusenda. Urarurya. Ibindi ko wabiriye. Urabigenza gute? N'imineke bavuga ko utayirya, ariko ukuntu wayiriye. Urusenda rujya Urusenda ntibarurya kunyica. noneho. Uzi ko urusenda ururya rukamara umwanya rutaragushira. Uwo mwanya Noneho reba Vanilla ukuntu ari kunyifatisha ubundi Heve, wowe ushinzwe muze iki? tubimuheze ku mbaraga. Yewe, ariko ndi umukompeta wawe. Dane, Dane, Oya. jewe kankwereka, fata agasenda ushyire mu mureti urye, sinkorohereje. Cyakoze yawe. Uzingiremo. Ndakata. Uraruzingiramo. Oya. Urimo kumutetesha. Uraruzingiramo. Witetesha umuntu uri. Sha, Ngano ariko ukuntu noneho- uguteta ko. Mukatire. Nawe uzi Reka Mukatire, nkate. nkwereke. Reka. Mukatire. Oya, none se Oya, zana barankatira. umureti. Oya, nibyo. Umva kandi Oya, ntabwo sha, Baguhaye amahirwe urabyanga. Asokoresha. Akirarisha karoti. Akirarisha karoti. Irya. Ibi nabyo ugiye kubyanga. Oya, basi Ibi ka nabyo- special. Ibyo Akirarisha nabyemera. karoti. Urabirisha. Ntabwo narisha urusenda. Oya, uzi ukuntu ugiye kubigenza se? Ugiye gufata nuziriya speciale urishe urusenda. Sha, wapi, nibyo birarangiye. Da, irarangiye se niwe wayiteguye? Uva muri game Oya, z'abantu. namwe mujye muvugisha ukuri, narya urusenda. Wabuzwe n'iki kururya? Jyaho gato. Da, uragiye. Ye, Dane. Da, uragiye. Ndare. Mama wamuzanye. Da, uragiye. Ndakuguruka ndagufata. Eze muzane. Aramusize. Ngo ni umurengwe, ariko ni n'umurengwe ibyo. Umurengwe wiga nabi. Muhazi imineke, muhazi imireti. Sha, ni umurengwe uriya. Sha, abivuganye agahinda ngo ni umurengwe. Mu kiganiro nta cy'ubutaha. Dane, utwikiye umukino. Arawishe. Dore celebration irimo gutera. Ndaguca amande. Ni muri ukuntu Darlene atwiciye ibintu. Mu kiganiro nta cy'ubutaha ni Darlene uzatangiza. Kandi azatangira ku rusenda. Darlene ibintu akoze ejo tuzamukorera ibintu atatekerezaga atabizi. Itegura ko Ushaka waza. Ngiye gupfa sha, ibintu tugiye kugukorera rero bizaguhitana. Okay, rero, Ntaribi. Umukino wacu, umukino turawurangije, nuko ibintu byari byuzuye aha ngaha byose. Dore barabiriye. Bageze Barangije Bemba barirukanka. kwirukanka. Bageze ku rusenda ngo n'ukuntu agasenda kari, dore ikintu cyabananiye twabahaye bakazajya bakwipa. Duhasi ukuntu karyoshye gusa. Swata. Swata. Nari nakitondeye Yowe. nagacapurishije. Rero wese nawe rero bariye, nawe ufata aha ngaha. Nijye nyiri umukino Tamira, ariko. tamira. Kudahise mu rusenda se wo? Oya, urusenda, Yego ra. si urusenda. Byose. Wowe wahita Mwamugira mwica abantu. N'aka ngaka karenzeho. Niyo wagira uti njye ndya sereri koko. Ngaho kuko wayibahaye. Ntabwo yayiriye, nawe yayiciriye ntabwo. Ngaho gutamira kandi. Darlene byose yabiciriye. Darlene buri gihe muri game ariba. Umva kadusoze burije. Rero game yacu nuko ari yifashe, nuko ari ite, dore nguyu nguyu mama nabo wamudufatiye kweli. Mumbabarire namwe muyifatire muri abasore. Okay. Uriya muntu ntabwo. Okay, nakagaruka. Ciao ciao. Ciao, ciao. Murakoze. Uri inshuti yanjye, uri inshuti yanjye, urukundo njye ngukunda nirwo rwa nyuma mfite, ndaruguhaye rwose, sinkushidikanyaho kuko ntakutagira nuko uri inshuti yanjye. Nkemereye ko nzagukunda haba mu byiza cyangwa.